Akunda inyanga umunyakomedi turaza Yewe, ariko nyanga uranze uranganyije pe burundu. Reba nk'ubu ngubu cya gitabo twibanye ejo bundi ntiwakigurishije wenyine. Ibyo ni byo bigari kukurata. Oya mwana, ese ako mwana asigaye kwinajije mwana ntabwo ari Aha ibyo tubivemo, radiyo yanjye ahubwire. Radiyo sinayijyanye wayimereye. Uriya muntu twawe yambwiye ngo yayiguze 3000 kandi radiyo yanjye igura 8000 kandi nyiguze ejo bundi. Numva nyanga, umva uyu munsi ntagucika. Ntabwo ngucika. Ye bantu ntagucika. Nyine wumfashe mu rwanda. Wagurira ikijura. Oya mwana, ese mwana we ntabwo uzi Ako se we ntabwo uriya n'amaso yiwe arakanura nk'umujura. Ako wangu wimbeshye, uri ikijura. Jewe? Uri umujura rwose. Oya mwana, ntabwo ndi umujura. Uri kumbeshya. Ntabwo ndi umujura ariko. Uri we rwose wimbeshye. Baba we wikigora utarabibona, ndaje ngukomere kano kajama katara kwibanye tazana n'iradiyo yanjye ntabwo aranyira uyu munsi. Ako se mwana. Ihangane n'umurinzi nari. Ye papa we, itonde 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 ndakwereka. Waburetse hari umuvandimwe ntegereje hano inyuma, araje afashe tugakomagura. Reka tube dutegereje mu kanya uraje ubibone. Cyanyanga dore petit frere araje. Kaje kugira kasumu. Yes, araba petit frere. Maze cya kijama nakubwira twibanye igitoki none kikaba cyaramuhejeje. Mwarakibaye neza. Twaribanye ahubwo na radiyo yanjye yarayihejeje. Aka kajambo bazi ukambariza impamvu, bazi ukambariza impamvu. Ariko twe tugiye kwitembera ubundi aho ngaho baje ute mwana. Ariko mwana niwe nabitangiye. Si uko gusa barumva bakumbwira. Jewe? Ajya siwe twahuriye hano hepfo mu mujyi twibanye radiyo. Ubwo banza ukabaza izina aka kajama kitwa. Bakwita nde kwanza? Banza umbwire izina. Banyita nyanga. Nyanga. Noneho ndamubwira, uribuka cyagiye twibana radiyo ukayiheza neza burundu? Radiyo. Radiyo. Aka kajama ni n'akanyanga byo nyine ni akanyamanyanga. Akanyamanyanga ako mwana. Katubanza tugakome. Mwana ntabwo nanagukiza wowe n'igisambo. Ako nyese urwo wundi rwa nyuma tugiye ugiye kugenda. Wowe igisambo. Uroba umwana we. Oya ntabwo wagisambo we, turengera radiyo yanjye iyo kwanza mbanze nkubaze. Si ubundi radiyo yawe ubundi wayimpaye itubuye. Ako petit frere urazi Nani- aka kajama reka tukajyane hariya tubanze tugakomaguremo uyu mujama atareba. Ntari. Wagiye. Aha dore petit frere araje. Kano kajama. Reka nkabanze nkabanze ngakomagure. Ahise se ubundi nkakabanza. Oya petit frere Ntari kabanze kabanze. gakorera ibyo gakorera. Rekeraho rekeraho rekeraho. Do kanguye kano kajama. Reba noneho. Ako mwana. Irukanka. Amenyo. Ariko petit frere turagahaye. Ako ntuzi ingoma ariko muri iyo babonye. Ubwo yari amajizo umuhaye none ndagateruye ndagakubita hasi. Gateruye gake. Ariko mani wewe wikiyemera ari ibintu. Imyumvire agarafure ujye wemera. Akubonye ngume mutere. Ugenda muteruye ndagukubita hasi. Umuteruye gake. Kuko sinzi amenyo yo sinzi ko azarama. Katwigendere nabi. Igendere nayo.